ugomba gutandukana n'abandi nk'uko ugenda. Muzarebe mu bantu bajya muri za modeling na n'amarushanwa y'ubwiza babigisha kugenda ukutandukanye n'uko bari basanzwe bagenda. Nawe rero ntabwo uzagenda umodeling, ariko at least uzamenya uko bagenda, uzamenya gutambuka gitwari bitandukanye nuko utambuka bisanzwe. Mu mitekerereze yawe ibyo watekerezaga byose ugomba kubipakururamo, ukongera ibitekerezo ukurikije kwiga ibintu bishyashya no gusoma ibitabo kenshi bijyanye n'ibyo ukunda, kuko usomye ibyo ushatse byose nabyo it doesn't make any sense. Kurya kugusoma no kwipakiramo ubumenyi bujyanye n'ibyo ukunda ni byiza cyane, ariko ubivane ku rwego byari bisanzwe biriho ubishyire ku rundi rwego. That is it. Ikintu yes, ndabasuhuje mucuti bavandimwe mukurikira Rwema Solutions, aho muherereye hirya no hino ku isi. Mbakunda kubi, nagarutse muri bya biganiro mukunda cyane bibafasha gutegura ejo hazaza mu iterambere ry'ubukungu n'amafaranga menshi menshi menshi. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri Rwema Solutions, wibuke ukore subscribe, ukore share ikiganiro, ugisangize abantu 7, 10, 15, 20 kugeza ku mubare wose abo wifuriza guhindura ubuzima bwose bukaba bwiza, nibo bakwiriye ikiganiro nk'iki ngiki. Ndagukunda, nkunda kukugezaho ibyiza, nkunda kubona ubuzima bwawe buhinduka buva mu bwiza bujya mu bundi. Niyo mpamvu naguteguriye ikindi kiganiro nacyo kiza gikurikirana n'ibisanzwe. Uramutse ugize amahirwe ukagwira amafaranga, twigisha iby'amafaranga. Bamwe barayashaka nyine bakayabona bakurikije steps zose tugenda tubabwira. None birashobotse, biragushobokeye ugize amahirwe amafaranga urayagwiriye, ugomba guhita wihutira gukemura no kongera ubuziranenge. Ibi bintu 15 bikurikira bigomba guhinduka, ndetse ndakubwira na bonus ya 16. Ugomba guhindura ibintu 15, ndetse ndaguha na bonus ya 16 mu buzima bwawe, bigahinduka birushaho kuba byiza kubera ko wabonye amafaranga. Nta kindi amafaranga amara, cyakora wabashije kwameliora ibyo bintu uko ari 16 ngiye kukubwira, ibindi byose birizana. Ikaze rero kuri Rwema Solutions. Ikintu cya mbere, ukibona amafaranga baragushutse ubundi, baragushutse ngo nubona amafaranga ngo uzahita uguramo imodoka nziza. Oya, ntabwo ari byo. Baragushutse ngo ikintu cya mbere wabonye amafaranga ni ukugura inzu nziza. Ntabwo ari byo. Bagushutse bakubwira yuko ari ukugura, sinzi ibindi bintu byose bababwira, ntabwo ari byo. Ahubwo wowe uzirinde ziriya message za marketing zikubwira nyine zigushishikariza kugura ibyo ngibyo kubera ko wabonye amafaranga. Ibizarangira n'uwumvira izo nama zindi wongeye ukaba umukene, kuko amafaranga waguze inzu se ukayiraramo ubusa, urumva biba bimaze iki? Oya, ahubwo ibintu 15 twatangiye. Ikintu cya mbere uzitaho waramutse wagwiriye amafaranga ni face yawe, mu maso hawe, ukugaragara mu maso hawe niyo identite iguha connection, ukakonekta n'isi yose. Aho ugenda hose, abakubona bose, aho unyura hose, abagutekereza hose, face yawe nicyo kintu ugomba kwitaho bwa mbere. Ugomba kugaragara neza aho ugenda unyura hose, bakakubona neza, nicyo kigufasha gukonekta n'abandi bantu. Muri gitondo, buri saa sita, buri mugoroba, abantu basanzwe bakuzi, abashya uzahura nabo, n'abandi n'abandi bose bakumenyera kuri identite yawe bwa mbere ni foto yawe yo mu maso, photo passport. Niyo mpamvu niyo ugiye gusaba visa bagusaba iriya foto,
niyo ugiye gusaba passport bagusaba iriya foto, niyo ugiye gusaba irangamuntu bagusaba iriya foto. So ita cyane mu maso hawe, kuko niho wowe muri rusange. Abantu badafite parti yawe yo mu maso nta kintu baba bafite, nta n'uburyo bundi bwo kukumenya bwaba buhari. Nicyo kintu cya mbere uzitaho. Icya mbere numara kwita kuri face yawe, ukaba uzi neza ko ugaragara neza muri rubanda mu bandi bose, muri connections zawe zose, bizakongerera confidence kandi bizongera 25% icyizere, n'ibyo ugeraho byose bizacamo kubera yuko usigaye usa neza. Confidence zawe ziziyongera, kandi no kwigirira icyizere, bari kuguhamagara, no kwigirira icyizere cyawe biziyongera, byose bizagenda bizamuka bigana aheza kurusha uko usanzwe umeze. Ikintu cya kabiri rero ugomba kuhindura mu buzima bwawe, ikintu cya kabiri ni uburyo ugaragara physically fit. Tangira nibiba ngombwa, hari nabo nzi bajya kwibagisha kugira ngo physically bagaragare neza, batambuke neza. Hari n'abataramenya gutambuka, ugomba kumenya gutambuka, ugomba kumenya intambuko y'abantu babonye amafaranga, bamaze kugira amafaranga. Ugomba gutandukana n'abandi nk'uko ugenda. Muzarebe mu bantu bajya muri za modeling n'amarushanwa y'ubwiza, babigisha kugenda ukutandukanye n'uko bari basanzwe bagenda. Nawe rero ntabwo uzagenda umodeling, ariko at least uzamenya uko bagenda, uzamenya gutambuka gitwari bitandukanye n'uko utambuka bisanzwe. Uziga bitewe na nibyo wakoze, n'ukuvuga uzakora subscriptions nshyashya ahantu bakorera wenda za gym na fitness, bagutunganye bagushyire kuri shape nziza ijyanye noneho n'amafaranga utunze. Ugomba kuba healthy mu buryo bwose bushoboka, kuko nibyo bizarinda amafaranga yawe, ni nabyo bizatuma ashobora kwimultiply akabyara andi, kuko amafaranga ava muri connections nshyashya. Kandi connections nshyashya tubonye yuko nugira shape nziza, ukaba wagize face nziza, biziyongeraho uburyo amafaranga yawe yinjira, at least biziyongeraho 25%. Bizahinduka rero. Ugomba gushaka aba trainers mu bya fitness. Ugomba wenda nko kujya ujya muri za sauna na massage inshuro kugera kurenye mu cyumweru zitandukanye, ni byiza, bizatuma uba healthy. Ikintu cya gatatu ugomba guhindura, ucyapgradinga mu buzima bwawe wabonye amafaranga, n'uburiri bwawe. My friend, icyumba uraramo kigomba kuba upgraded. Matera yawe, igitanda, amashuka, imisego bigomba kuba bishya kandi karite nziza cyane. Umara kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwose usinziriye, kuko umuntu usinzira neza aryama amasaha 8 ku munsi, urumva umunsi ugira amasaha 28, ni kimwe cya gatatu cy'umunsi. Iminsi yose uzabaho rero kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwose ukimara usinziriye. Karite y'ibitotsi rero usinzira igomba gutandukana igihe wabonye amafaranga n'igihe cyose waba maze uri umukene. Gerageza mu cyumba uhahindure uhapgradinge, uhereye uko hagaragara imitako irimo amabara, niba harimo amabara simbiza, ariko amabara menshi, that is too much, ariko byibura n'amatara uyahindure. Uhindure cyane cyane amashuka uraraho, igitanda uraraho, matera uryamaho, imisego byose ubihindure, n'amarido mu madirishya, n'irangi bihinduke rwose ku buryo ijoro ryawe rya mbere uri buharare hamaze gutunganywa neza, nawe wiyumvira neza ko ritandukanye n'ayandi majoro.
nta kintu na kimwe gifite agaciro nk'ikiruhuko cyiza ku muntu uruhuka neza, ubwenge bujya ku murongo, bugatekereza neza, kandi ibitekerezo bizima ni nabyo bikubyarira amafaranga. Iyo ubwenge bwawe budakora neza, iyo ufite stress, iyo nta kindi gishoboka mu buzima, ndetse n'indwara ziragabanuka. Mwibuke neza yuko umubiri wacu ufite ubushobozi bwo kwivanamo indwara, cyane cyane iyo usinziriye nijoro, no kurepara amaserire mashyashya, no kurepara ayangiritse, no kurema amashya. Byose ibyo biba nijoro usinziriye. So gerageza rero wa upgrading uburiri bwawe, ndakwinginze. Uko icyumba cyawe giteye ubya upgrading. Ikintu cya kane ni ibyo kurya byawe. Nkunda kubabwira ngo turi ibyo turya, tukaba n'ibyo dutekereza. Rero ubwo icya kane ni ibiryo byawe. Icya gatanu kitari icya gatanu nacyo kigendana n'icya kane. Ubwo icya gatanu ndakivuga ukwacyo na ya bonus, ubwo biraba noneho 17. Turi ibyo turya. Niba wagize amahirwe ukabona amafaranga, amafaranga rero yabonetse kandi ufite icyizere yuko ahagije mu kugutunga, gerageza uhindure ibyo kurya. Abantu benshi b'abakene barya kantite cyane kurusha karite. Warya ibiyiko bitatu bifite karite nziza y'ibyo kurya kurusha isahani nini ipakiye yuzuye. Muzarebe ku mabife menshi abantu bazunguruka bapakira isahani, bakuzuza bakageza nk'ahantu arengaho ku kintu cyose bateguye kuri ayo meza. Biriya ni ubukene n'ubutinde. Uwateguye bife, uwabishyizeho, uwabihanze, yateganyije ko abantu batarya bimwe bitewe n'ibyo umubiri body type, ibyo muganga yandikiye buri wese. Nuko bategura amafunguro menshi atandukanye kugira ngo buri muntu wese agende atoranyamo ibijyanye na n'ibyo muganga yamubwiye agomba kurya, bityo yirinde ibyo muganga yamubujije. So karite yawe rero y'ibyo kurya ugomba kumenya ngo niyo y'ingenzi cyane kurusha kantite, kuko wabonye amafaranga nta n'impamvu yo kurya byinshi. Mu kanya ni usonza urongera ku masaha yabugenewe, ariko atari uguhora urya in between. Uzongera rero karite kurusha kantite, nibyo byiza. Uzahindura ahantu wariraga, uzajya kurya aho noneho uzi ko bafite karite y'ibyo kurya kandi birimo indyo yuzuye ibasha gutuma umubiri wawe urushaho gusa neza kandi ukabaho nta ndwara igihe kirekire. Aka kantu karumvikanye neza. Noneho kane nka B tutavuze gatanu, turi ibyo dutekereza. Ugomba guhindura ibitekerezo mu mitekerereze yawe. Ibyo watekerezaga byose ugomba kubipakururamo ukongera ibitekerezo ukurikije kwiga ibintu bishyashya no gusoma ibitabo kenshi bijyanye n'ibyo ukunda, kuko usomye ibyo ushatse byose nabyo it doesn't make any sense. Kurya gusoma no kwipakiramo ubumenyi bujyanye n'ibyo ukunda ni byiza cyane, ariko ubivane ku rwego byari bisanzwe biriho ubishyire ku rundi rwego. That is it. Ikintu cya gatanu, gahunda zawe. Gahunda noneho hari abo ndi kubwira benshi mbere y'uko bagira amafaranga nta na gahunda n'imwe bagiraga. Ubwo wagize amahirwe amafaranga akakuyoboka akakwemerera akaza, ugomba kugira gahunda zawe zikaba upgraded kuri revo yindi. Gahunda y'igihe ubyukira, kubyuka kare ni ngombwa, ukamenya ibyo ukora bifite karite. Harimo siporo, harimo meditation, harimo breakfast nziza ifite karite nziza. Noneho gahunda zawe zikajya ku murongo, ukamenya ndahura na bande, hehe, ryari, kandi nabwo bakaba bafite quality time. Turaza kubona na time.
ni ingenzi cyane kugira karandiriye iwawe, kandi buri munsi hazwi ikintu kizakorwa kuri uwo munsi. Gahunda ni ingenzi mu bikuganisha kuri goals zawe, ku ntego zawe wiyemeje kugeraho. Birakunda cyane iyo wabonye amafaranga kugira quality time, ni ibintu by'ingenzi cyane. Hanyuma tugiye ku kintu cya gatandatu, ahantu uba naho hagomba guhinduka. Ahantu uba hagomba guhinduka. Ahantu uba hagomba guhinduka. Niba wabaga iyo za kajeke, ugomba kuvayo rwose. Ugomba kuvayo ukimuka, kubera yuko ntabwo hajyanye n'umuntu ufite amafaranga. Ugomba kumenya yuko abafite amafaranga hari ahantu babarizwa, hari naho batagomba kubarizwa, kuko nukomeza kubarizwa iyo za kajeke, amafaranga kuko atabikunda azaguhunga binyuze mu nzira imwe cyangwa iyindi. Ugomba kwimuka bitagiye kure hejuru y'ubushobozi bwawe. Tujuru bigomba kuba munsi y'ubushobozi bwawe, ariko uhindure aho hantu uba wanze ukunze rwose. Ugomba guhindura aho usengera, si nkubwiye ngo uhindure imana yawe. Imana igomba kuba yayindi, ariko aho uyisengera hagomba naho guhinduka bijyanye n'uko nyine wabonye iki amafaranga. Hagomba guhinduka. Ushobora no kudahindura idini, ariko idini yawe ntabwo ahariho hose, ntabwo Eglise Katolike yo muri Nyaruguru, ni urugero mfashe, abi Nyaruguru ntimugire ngo hari ikibazo bitwaye, kuko muri abaho biri kuri standard yanyu. Ariko wabaye mbonye amafaranga muri mwebwe niyimuka akajya gusengera muri Eglise Katolike yihuye cyangwa Isave, bizaba bitandukanye. Kuko uko ugenda ubona amafaranga bikuvana mu rwego rumwe bikujyana mu rundi. Surroundings nicyo kintu turi kwitaho cyane, igomba nayo guhinduka, kuko amafaranga agomba guhora yiyongera, kandi uburyo yiyongeramo ni ukugira ibyo uhindura mu mibereho yawe wari usanzwe ufite. So location yawe mu miturire, mu mikorere nk'akazi, mu misengerero religion nk'idini, n'ahandi hose wafrekantaga hagomba guhinduka rwose. Ibyo byumvikane neza. Ikintu cya karindwi ugomba guhindura ukibona amafaranga ni convenience. Convenience birashaka kuvuga iki? Birashaka kuvuga n'umutekano wawe ugomba kwitabwaho, n'ibindi byose bijyanye na convenience bigomba guhinduka bikaba upgraded. Ntabwo wahora mu kintu kimwe kandi uzi neza yuko ubuzima bwahindutse. Amafaranga ashobora uko wayabonye kugura convenience, ukongera ugahindura imibereho mu buryo butandukanye. Ikintu rero cya munani cyo kwitondera, inzu yawe igomba guhora ifite isuku rwose. Niba nta muntu w'umunyamwuga ukora amasuku mu rugo iwawe, gira subscription n'amakampani akora amasuku, bahore basukura rwose inzu yawe mu rwego ruhagije. Isuku ugomba guhora iranga aho uba hagatandukana n'aho abandi bose, ku buryo umuntu unyuzi wawe atarayinjiramo n'imbere avuga ati yes, hano hantu, atanazi ngo ni kwande. Hano hantu hagomba guhora umucyo, hagomba guhorana amasuku, jaride zikoze neza, amarangi ateye neza, amakaro yozwa neza, ku buryo ahantu uba n'Imana yifuza kuza kuhaba. Twibuke neza yuko wowe aho bajya bavuga yuko umutima w'umuntu ari rwo rusengero rw'Imana, so Imana rero izaza gusengera mu mutima wawe, izaza gutura mu mutima wawe igihe wawuklininzemo ibintu byose bibi. So reka iyo suku rero ibe from inside, bigere no hanze hose, ahantu uba, ahantu utuye hose habe cleaned. Bityo nk'uko mu mutima wawe wawugize clean,
ibyaha byose wabivanyemo nta mpamvu yo kugira ngo rero n'inyuma hawe hamaze gusa neza hature ahantu habi nabyo ugomba kubya upgradinga rwose ikintu cy'acyenda ugomba kwapgradinga mu maguru mashya ukibona amafaranga ni igihe umarana n'umuryango wawe actually niyo purpose yo gushaka amafaranga umuryango mwiza nta kintu kiwuruta kwisi abe na kimwe abantu benshi bamaranira kugira umuryango mwiza ariko bakarinda basaza bakava kuri isi abawufite utari mwiza warabaye mubi kubera ko nta quality time babonera umuryango wabo ni byiza cyane wabonye amafaranga noneho hari ibintu byinshi bizahagarara watakazaga mu mwanya ujya guhiga ayo mafaranga bizahagarara noneho ugira umwanya wo kwita ku mugore cyangwa umugabo wawe n'abana banyu abavandimwe ababyeyi n'inshuti za kure n'umuryango extended family ubonere umwanya ujye kubasuhuza mugende mukine mugire gute mutembere mwexplore isi nshya akanyoni katagurutse ngo nikamenye iyo bweze so mugomba guhora famiye yawe igenda muhindura nibwo muzabaho ubuzima bwiza ubuzima ni bugufi so bugomba kubabwaho n'abantu kandi bakabubamo mu bwisanzure no mu munezero wose iyo bishoboka rero hari abakubwira ko amafaranga atagura umunezero nyamara rwose ndakubwiye yuko niyo uri broke bitaguha umunezero hitamo rero ikikwiriye muri ibyo byose ikintu cya cumi n'abarimu bawe nkunda kubabwira yuko uko umunsi wije n'uko ukeye ugomba guhora wiga ibintu bishyashya bijyanye n'ibyo ukora bijyanye n'ibyo uvuga bijyanye n'ibikubeshaho bijyanye n'ibigutunze ugahora wameriyora ubumenyi umunsi ntiwire ukize ibyo waruzi ejo hashize so ugomba rero no kwa upgradinga abarimu bawe ukabahindura cyangwa se n'abandi niba bigushobokera ukabongerera ubushobozi mu rwego rwo kubaha incentives